ijambo ryo kwizera, amen, riva hano. Ni rihe? Ni ijambo Imana yateganije ushobora kuryakira ukaryizera kubera ko rihwanye na situation urimo. Amen. Nimba urwaye, hari ijambo ryo kwizera hano rivuga gukira. Amen. Nimba wihebye, hari ijambo hano rikubwira ngo witinya, ndi kumwe nawe. Nimba uri mu ntambara zikugose, hari ijambo hano rikubwira ngo ndi umutabazi wawe, mpamagara ndakwitaba. Haleluya. Buri situation yose iriho n'izaba, hari ijambo ryayo. Iryo jambo rero niryo ryitwa ijambo ryo kwizera. Ntabwo changes ziva kuza abantu yangu, ntabwo impinduka iva kuza, hari inzira binyuramo. Asigaye yuko watura ayo mateka akava muri wowe agaseruka, kuko Imana yarabikoze. Hasigaye ko wowe ubyatura, ukwiye kubibwira abantu yuko amateka yawe ari masha, yuko Imana yahinduye. Hariho the word of faith and the spirit of faith. Hari spirit yo kwizera iramuvinga, haleluya, hejuru yawe, irekereje, itegereje yuko ijambo ryo kwizera risohoke, hanyuma umwuka wo kwizera ureme ibyo Imana yakubwiye. Iyicara kuri ya ntebe iravuga iti, dore byose ndabihindura bishya. Kandi iti, andika, kuko aya magambo ari ayo kwizerwa n'ay'ukuri. Amen. Amen. Dore byose ndabihinduye bishya. Aya masengesho turimo nayo gusaba kugira ngo Imana ireme amateka mashya, kandi Imana yarabikoze. Haleluya. Nimba yarabikoze rero, hasigaye iki? Hasigaye icyo twize cyitwa ijambo ryo kwizera. Amen. The word of faith, la parole de la foi, neno la imani, nibyo twize uyu munsi. Amen. Haleluya. Ariko iryo jambo ryo kwizera rikwiye kwaturwa. Niyo mpamvu handitse ngo speaking the word of faith. Kumenya ijambo ryo kwizerwa ni kimwe, kuryizera ni kindi, no kuryatura ni kindi. Haleluya. Turashaka tubane turebe ijambo ryo kwizera ni rihe, kuko ushobora kuvuga ngo amagambo yose yo muri Bibiliya nayo kwizerwa, nibyo, ariko iri jambo ryitwa ijambo ryo kwizera, muvuge muti amagambo yose muri Bibiliya nayo kwizerwa. Amen. Kuko Yesu yaravuze ngo nta nyuguti nimwe izavaho mu ijambo ry'Imana ridasohojwe. Amagambo yose muri Bibiliya kuva mu itangiriro kugeza kuri Yesu Yohana nayo kwizerwa, ariko ijambo ryo kwizera mu bitandukanye. Amen. Haleluya. Amagambo yose muri Bibiliya nayo kwizerwa. Amen. Muri aya magambo yo kwizerwa hari amagambo yitwa amagambo yo kwizera. Amagambo yose muri Bibiliya nayo kwizerwa, nta nari muvanyemo. Ariko mu magambo yo kwizerwa harayitwa ijambo ryo kwizera. Reka dusome mu Baroma 10 umurongo w'8. Ahubwo kuvuga kuti ijambo rirakwegereye ndetse riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe, niryo jambo ryo kwizera iryo tubabwiriza. Amen. Aha. Baryise gute ijambo ryo kwizerwa? Ryo kwizera. Ribanza kuba iryo kwizerwa, hanyuma rikahinduka ryo kwizera. Imana ishimwe. Iryo jambo ni rihe? Baradusobanurira umuntu ukurikiye wa 9. Niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Amen. Komeza wumve batuye ko bikora. Kuko umutima ari umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka,
kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Amen. Amen. Agakiza cyo kintu gihambaye. Mu buzima bw'umuntu agakiza cyo kintu gihambaye. Agakiza gahagaze ku bintu bibiri. Amen. Ngo ni ijambo ryo kwizerwa. Amen. Ukwiye kuryizera mu mutima, hanyuma ukaryatura. Uvuga ngo niwatuza akanwa kawe ko Yesu ari umwami, ukizera n'umutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye, urakizwa. Uvuga ngo rero Bibiliya tubwira ngo umutima ni wo umuntu yizeresha kugira ngo ahabwe gukiranuka. Na gukiranuka kubera yuko waretse ibi n'ibi. Ibyo ni ingaruka yo gukizwa. Umutima ni wo umuntu yizeresha, akizeza iki? Ijambo ryo kwizera, hanyuma bikamuhesha gukiranuka. Akanwa niko yatuza bikamuhesha gukizwa. Amen. Ntabwo dukizwa mbere na mbere kuko twaretse inzoga, ahubwo tubanza gukizwa, hanyuma tukamenya ibyangwa kandi tugahabwa imbaraga zo kubireka. Amashimishe ku mwami Yesu Kristo. Paulo aravuga rero ati iryo jambo twizera, iryo jambo twatura, amen, kugira ngo dukizwe, niryo ryitwa ijambo ryo kwizera. Rero iryo jambo rero ryo kwizera, amen, rirakomezwa kuvugwa mu Bakorinto ba kabiri. Aya ni amagambo ukwiye kumenya muvandimwe. Amen. Aya ni amagambo ukwiye kumenya kugira ngo ntube umukristo wo mu bigare. Mana ishimwe. Ibice 4 ku murongo wa 13 turasoma. Bakorinto kabiri ibice 4 mu 13. Ariko dufite uwo mutima wizera uvugwa mu byanditswe ngo nizeye nicyo cyatumye mvuga, natwe turizeye nicyo gituma tuvuga. Amen. Niko niti mukuna ni yarahari twavuze ngo hari abavuze umutima ni umwuka. Soma uvuga umwuka. Ariko dufite uwo mwuka wizera uvugwa mu byanditswe ngo nizeye nicyo cyatumye mvuga, natwe turizeye nicyo gituma tuvuga. Amen. Bibiliya iravuga ngo hari spirit of faith, l'esprit de la foi. Hari umwuka wo kwizera. Amen. Haleluya. Ngo umwuka wo kwizera abahari. Amen. Ngo impamvu ngo natura nuko nizeye. Impamvu mvuga iby'Imana nuko mbyizera. Rwego ntabwo ushobora kuvuga ko wizera utatura. Ikintu cyose uvuga ko wizera ntucyature ntabwo ukizera. Ngo impamvu tuvuga imirimo y'Imana nuko twizera. Haleluya. Haleluya. Igihe cyose ijambo ryo kwizera rikora iyo habaye ibintu bitatu. Icyambere ubanza kumenya iryo jambo ryo kwizera iryo ari ryo. Umenya gute iryo ari ryo? Hano muri Bibiliya harimo buri jambo ryo kwizera riwanye na buri situation yose umuntu ashobora kubamo. Na situation nimwe umwana w'umuntu yabamo itafite ijambo hano akwiye kwizera rijyanye n'iyo situation. Abarero mu gitondo twavuze iki? Twabaye urugero rw'amategeko. Murabyibuka? Amen. Twavuze ngo amategeko, hari amategeko mpuzamahanga n'amategeko y'igihugu ukwacu. Amen. Amategeko mpuzamahanga yitwa mpuzamahanga kubera yuko amahanga nayo arayemera akashyiraho umukono ko azakurikizwa kuko ni mpuzamahanga. Sibyo? Amen.
hanyuma buri gihugu kikagira amategeko yacyo bwite, niyo bita droit positif. Ariko inteko ishinga amategeko iyo bakoze iby'amategeko bakwiye kureba yuko amategeko y'igihugu droit positif atagongana n'amategeko mpuzamahanga bashyireho umukono. Wabyumvise? Okay. None rero droit positif aribyo amategeko yo mu gihugu ntago bayakora rimwe ngo birangire. Kubera iki? Kubera yuko society revuriwa, hariho amasituwasiyo yandi azavuka atigeze ateganywa n'iyo tegeko. Kubw'ibyo rero inteko ishinga amategeko izajya igihe cyose ikora amategeko mashya ahwanye na situwasiyo nshasha zavutse. Ni nk'uko ashobora kubona amategeko ahinduka ko ntakijyanye n'igihe. Mwabyumvise? Mwabyumvise? Twatanze urugero, mwaka wa 1990 nta internet yari hari, sibyo? Ntabwo rero abantu bari bashinzwe gukora amategeko mu nteko ishinga amategeko, les législateurs, ntabwo bari guteganya ibyo batazi. Ariko ubu rero kubera yuko turi ku gihe cya internet, mu mategeko hongerejeho n'andi mategeko ajyanye n'igihe tugezemo, kuko hari ibyaha ubu bikorwa kuri internet bitateganywa mbere n'amategeko, kuko ntabyo bari bihari. Mwabyumvise? Ejo hazavuka izindi situation, abanyamategeko bongere bicare mu nteko, bongere bagire amategeko ajyanywe n'icyo gihe. Bitabaye gutyo bagenda gute? Ngo twarayakoze byararangiye, nta bindi. Umucamanza, inteko cyangwa inkiko bazahura n'amasituwasiyo badafitiye amategeko, none bizaba kavuyo. Kuko umuntu ntabwo azagenda aca imanza ku bintu bivaniye mu mutwe. Akwiye kubanza kubaza itegeko rivuga iki kuri iyi situation. Niyo mpamvu rero amategeko agenda avugururwa, akongezwamo n'andi uko society igenda ihinduka, hakaza situation zishasha. Mwabyumvise? Haba mu rwego mpuzamahanga, haba mu rwego w'igihugu, amategeko arevuriwa ajyana n'igihe. Mwabyumvise? Uko niko bimeze mu mahanga yose. Ariko Imana no muri Bibiliya mwigeze mwumva hari ikindi gitabo kiyongeye ku bya Yohana? Dore hashize imyaka 2000 turacyafite bya bitabo, na kimwe kishasha kiza. None se situation zo mu isi zo mu gihe cya Yesu ziracyari za zindi? None se ko Bibiliya yo itajyana n'igihe? Nako murabyibaza? None Bibiliya ko nta bindi bitabo turabona, kandi agataho society igenda yevuriwa, hazi ibindi amasituwasiyo mashya. None se ariko buri gihe turavuga ngo Bibiliya iravuga ngo, nako tuvuga ngo Bibiliya yaravuze, turavuga ngo Bibiliya iravuga ngo. None se bite byayo? Imana kuko yo Bibiliya iravuga, Imana ivuga ngo moi l'Éternel, Dieu Uwiteka, je suis législateur, ngo jewe nkora amategeko, ngo je suis juge, ndi umucamanza, et je suis avocat, ndi umurengezi. Imana ihabwa icyubahiro. Imirimo yose y'inkiko Uwiteka arayifite. None se amategeko ye ariyo jambo rye kubera ko ryacura igihe ngo bavuge ati rero isi yo mu gihe cyashize, amen, aya magambo yajyanaga nayo. Ariko isi ya none hari bishasha bije, je Uwiteka ntigeze nteganya, nkwiye kongereza igitabo cyakangaye cya 67 kubera ko atabikora. Kuko ibihugu niko bikora, sibyo? Kuko situation ntabwo mu legislateur wo mu nteko ishinga amategeko ntabwo ashobora guteganya bitaraba. Nta mategeko agora kubita bitaraba kuko ntabyazi. Amen? We areba the current situation. Ariko Imana rero aho Bibiliya ibereye iy'umwihariko, amen, Imana kuko ari Imana Alpha na Omega, itangiriro n'iherezo, iya mbere n'imperuka, amen. Imana izi byose, Imana izi iherezo ry'ikintu kitaranatangira, Imana mu ijambo ryayo, amen,
yarikoze mu buryo buri situation yose iriho izabaho kugeza isi ivanwaho irafite provisions hano. Bibiliya ntabwo izigera ivugururwa, ntabwo izigera iba depase, ntabwo izigera icura igihe. Buri situation yose Bibiliya irayikubwira icyo ukwiye kuyikorera. Sigitangaza ra? Sigitangaza? Amen. Jya muri buri gihugu cyose ubabwire ati munyereke amategeko y'imyaka 10 ishize, uzasanga amen hagati aho bakoze ibihumbi by'amategeko kuko situation yarahindutse. Ariko Bibiliya izaguma uko yari, izaguma uko iri, kuko nyirayo ntahinduka, n'ijambo rye ntirihinduka. Haleluya. Ijambo ryo kwizera, amen, riva hano ni rihe? Ni ijambo Imana yateganije ushobora kuryakira ukaryizera kubera ko rihwanye na situation urimo. Amen. Nimba urwaye, hari ijambo ryo kwizera hano rivuga gukira. Amen. Nimba wihebye, hari ijambo hano rikubwira ngo witinya, ndi kumwe nawe. Haleluya. Nimba uri mu ntambara zikugose, hari ijambo hano rikubwira ngo ndi umutabazi wawe, mpamagara ndakwitaba. Haleluya. Buri situation yose iriho nizaba hari ijambo ryayo. Iryo jambo rero niryo ryitwa ijambo ryo kwizera. Haleluya. None iryo jambo ryo kwizera, imbaraga zaryo ni zihe? Imbaraga z'iryo jambo zituruka kuri nyiri jambo. Ntabwo changes ziva kuza abantu yangu, ntabwo impinduka iva kuza, hari inzira binyuramo. Niyo dushaka kureba. Twabonye hano yuko itangiro rimwe na Yohana rimwe biravuga ikintu kimwe. Itangiro rimwe riravuga ngo badusomere kugira ngo byumve. Haleluya. Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusa busa. Umwijima wari hejuru y'imuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho. Amen. Amashimeje ku mwami. Imana iravuga. Amen. Haleluya. Ijambo rirarema ibyo yavuze. Hanyuma Yohana rimwe. Mbere na mbere hariho jambo. Jambo uwo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Amen. Amen. Rero imbaraga z'ijambo ryo kwizera rituruka kuri nyiraryo. Nyiraryo ni Imana. Kandi twumvise yari rero muri Yohana rimwe, Imana ubwayo ni jambo. Imana iri mu ijambo, kandi Imana ni ijambo. Na niyo mpamvu rero ijambo ryo kwizera iyo rinjiye mu mutima uryizera, amen, kandi noneho rikava mu mutima rigasohoka ku rurimi rikaturwa, ryihetsemo imbaraga za rurema. Amashimeje. Niyo mpamvu Imana ibasha kurema ex nihilo. Twabyize ex nihilo ni ijambo rivuga ngo ibasha kurema ihereye ku busa. Ntabwo Imana ikeneye ifarini n'isukari n'amavuta ngo igukorera amandazi aryoshye. Imana irayahamagara akaza atetse. Imana ihabwa icyubahiro. Za dubu zariye ba bana bariho baratuka umuhanuzi w'Imana Elisa ngo ruhara ngo zamuka, ahita bavuma mu izina y'Uwiteka, dubu ziraza zirabarya. Izo dubu se zavuye he? Zari ziraho? Zari rizi gahunda se? Ni coincidence se? Zaremwe ex nihilo. Zahise ziremwa ako kanya. Niyo mpamvu ukwiye kwizera ijambo ryo kwizera, kuko Imana ntabwo ikeneye ibi n'ibi ngo bivange hanyuma ireme ibintu. Imana ibyihamagaye biraseruka. Ijambo rivuga ngo ihamagara ibitaro nk'ibiro bigaseruka.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ijambo ryo kwizera ni ijambo ryavuye mu kanwa k'Imana. Noneho wowe nimba uryizera ukwiye kuryatura mu cyimbo cyayo. Twabonye ibyerekeye ikibaya cy'amagufa na Ezekiyeli. Yabonye ikibaya cyuzuye amagufa, umukara aramufashe amutereka hagati y'ikibaya cyari cyuzuye amagufa. Ayo magufa yari mu kavuyo. Amagufa y'ukuguru yari hariya, ayandi yari hariya. Byari ikibaya kirimo kavuyo, ntabwo ari za skelete zitonze. Mwabyumvise? Byari mu kavuyo. Nimba ari abantu miliyoni bari barapfuye, amagufa yarivanze. Amen. Icyo kibaya cyagaragaza kavuyo, nta oda yari ihari. Ikibaya cyagaragaje ibikurikira, ngo amagufa ngo yari yumye cyane. Mwabyumvise? Amen, amen. Ni ukuvuga ngo rero nta buzima bwari buhari, ni kao. Hariho desordre, akavuyo, hariho chaos, kao. Mwabyumvise? Ibintu ntagaruriro. Abo bantu ntabwo bazagaruka kuba bazima, barapfuye, byararangiye. None Ezekiyeli aritegeza ayo magufa ukuntu ameze, yari mu kavuyo. Ukuntu icyo kibaya cyuzuyemo ituze ryo kwirimbi. Amen, amen. Nta kintu cyamuvingaga, kuko ubuzima ni kumuvinga. Ari ubuzima ibintu biramuvinga, atari ubuzima ibintu biratuje, biracecetse. Ariko akavuyo k'amagufa. Amen. Ngo yari menshi cyane, yumye cyane. Iyo cyane muyishyireho. None Imana iramubwira ngo umwana w'umuntu, aya magufa yakongera kuba abantu? Ezekiyeli avuga honnêtement ngo Uwiteka niwe ubizi. Koko ninde se yabimenya wundi? Ninde mu scientifique yabimenye ngo aya magufa yongere kuba abantu? Ntawe. Ngo rero umwana w'umuntu, umva aya magufa, amen, nshaka kuyabwira mwa magufa mwe, muterane ngo mwumve ijambo ry'Uwiteka. Amagufa muterane. Cyo ni cyambere uza kuvuga. Icya kabiri, namara guterana uzavuga ngo nimuve mwa magufa, mwumve ijambo ry'Uwiteka. Ndabashiraho imitsi, shiraho inyama n'ururuze. Nibirangira muzamutikira amagufa, muzamuha imirambo, ariko ntabwo muri akaba bazima. Hanyuma etape ya gatatu, umwana w'umuntu araza kuvuga ngo mwuka huha uve mu birere bine, uhuhe muri imirambo, hanyuma mube abantu bazima. Kandi ibyo ni biza gukora mwana w'umuntu. Ezekiyeli rero akazi ke karakaye, kari ko guhimba ibyo avuga, kari kuvuga ibyo Imana yavuze. Ayabwire nde? Abibwire nde? Abibwira amagufa nkuko yabafite amatwi. Mwa magufa mwe, nimumve ijambo ry'Uwiteka, muterane. Ako kanya ngo igufa rishaka mugenzi waryo, uko wa muntu yarameze. Ririya gufa ririya rishaka mugenzi waryo. Imana irirazana change. Kuko ijambo ryo kwizera, amen, bigendera kuri principe ya change. Nushaka change mu buzima bwawe, ni ngombwa ijambo ryo kwizera niryo rizana change. Amaze kubibona abati, iyi ni step number 1. Big powerful word. Big ijambo ryo kwizera riva mu kanwa k'Uwiteka ni gitangaza. Kakavuyo kararangiye. Nimba arakavuye mu buzima bwawe, ijambo ryo kwizera riraza kukarangiza. Noneho Imana yamubwiye ati, Ezekiyeli, now step number 2, turashaka rero guhamagara imitsi n'inyama tuzorose uruhu. Na magufa yateranye, ubu rero ni skeleton. Mwa magufa mwe,
nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Iminsi ize, inyama zibazeho, uruhu ruzeho, ya maso ziraza. Haleluya. Inyama, uruhu, noneho babaye imirambo rero. Imana wewe ati step number 3. Muge muti step number 3. Yes. Uyu munsi, amen, turaza kwinjira muri step number 3. Mwamagufa we, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Mumaze kwambara rero umubiri. Step number 3. Mwuka uha mu birere bine kuri iyi mirambo. Ihaguruke, bongere kuba abantu. Niko Uwiteka avuze. Ako kana ngo ya mirambo. Uwiteka, turi hano. Abantu bongera kuba abantu. Ezekiel avuga ngo bahinduka inteko nyinshi. Uko niko ijambo ryo kwizera rikora. Iyo rikoze, iyo rivuye mu kanwa k'umuntu yaryizeye, kuko ryatangiye kuba mu kanwa k'Imana, ntabyo ahimba, ntabyo yongera. Amen. Avuga uko Imana yarivuze. Icyambere arakavuyo kavaho. Ahari desordre haza ordre. Ahari urupfu haza ubuzima. Ahari umwijima haza umucyo. Haleluya. Ibitamuvingaga bikamuvinga. Uravuga uti ibintu byanye ntago bimuvinga. Umwaka uraza undi ugahita nta kintu kimuvinga, nta kintu gihinduka, nta change imbona. Haleluya. Haleluya. Ariko ayo masengesho urashaka kuguhumuriza mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Uraza kumenya ko Imana yarabikoze. Imana yakureye amateka mashya. Igisigaye ni kimwe, uraza kucyumva nugikora. Haleluya. Ibyo bintu bitegereje byamaze kuba, byamaze gushirwaho, byamaze gutegurwa. Imana yamaze kubikora. Ahubwo asigaye yuko noneho ibyo bintu bitangira kumuvinga, bitangira kugenda, bitangira kubaho. Ibyo rero hari intambwe isigaye kuza gutera. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Reka turebe abantu bake batawe iri banga. Amen. Haleluya. Tugende muri Luka ibice 7 umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 10. Nuko ayo magambo yose amaze kuyabwira abantu, ajya i Kaperinawumu. Hariyo umutware utwara umutwe w'abasirikare, yari afite umugaragu we akunda cyane wari urwaye yenda gupfa. Uwo yumvise inkuru ya Yesu, amutumaho abakuru b'Abayuda kumwinginga ngo aze gukiza umugaragu we. Nabo basanze Yesu baramuhindahinda bati, ni umuntu ukwiriye ko umugirira urutyo, kuko akunda ubwoko bwacu ndetse n'isinagogi yacu niwe yitwiyubakiye. Yesu ajyana nabo, ageze hafi y'inzu y'uwo mutware w'abasirikare, amutumaho inshuti ze ati, Nyagasani, ntiwirushye kuko bitankwiriye ko winjira mu nzu yanjye. Nicyo gitumye ntekereza ko bitankwiriye ndetse ko nza aho uri ubwanjye. Ahubwo tegeka umugaragu wanjye arakira. Kuko nanjye ndi umuntu utwarwa n'abandi, mfite n'abasirikare ntwara. Iyo mbwiye umwe nti genda aragenda, nabwira undi nti ngwino akaza, nabwira umugaragu wanjye nti kora iki akagikora. Yesu abyumvise aramutangarira, ahindukira abantu bamukurikiye ati, ndababwira yuko ntabwo nari nabona kwizera kungana gutya, habe no mu Bisiraheli. Izo ntumwa zisubiye mu nzu zisanga uwo mugaragu akize. Amen. Amashimenje ku mwami Yesu Kristo. Hano ari amasomo ya mukwiye kurikira. Uyu ni Umuroma, kubera yuko Israeli nayo yari munsi y'ubutware bw'Abaroma. Kayizari yari afite inteko z'abasirikare hirya no hino ku isi icyo gihe. Noneho mu mujyi wa Kaperinawumu abasirikare bari bashinzwe umutekano hariya, bari bahagarariye Kayizari, abasirikare 100 n'umukuru wabo. Amen. Ntabwo yari Umuyuda, yari Umuroma. Noneho
mu bakozi be hari umukozi yakundaga cyane, wabyumvise, yari hafi ye cyane, ararwara yenda gupfa. Noneho kuko yaramaze kumva imirimo Yesu akora, kuko Yesu yakoze imirimo Kaperinaumu myinshi, kandi Kaperinaumu tugeze kuvuga hano niyo yari headquarters y'umwami, niyo yari kije quartier general y'umwami. Yakoraga imirimo hirya no hino muri Isirayeli, akagaruka Kaperinaumu. Uba Kaperinaumu ifite umwihariko, kuko niyo Rurema isemo kuba quartier general, niyo byari ibiro bye. Amen. Yaragendaga mu yindi migi yose akagaruka Kaperinaumu. Imana ishimwe. Uwo rero umutware w'izo ngabo y'Abaroma niwe yarashinzwe Kaperinaumu. Amen. Mu ngabo za Kayizari. Niwe yaragarariye Roma hariya mu by'umutekano, ngo inyungu za Kayizari nizifirwe. None uwo mugaragu yakunda ararwara yenda gupfa. Amaze kurwara rero, uwo mugaba w'ingabo, mukuru w'ingabo, yarazi imirimo ya Yesu, ko Yesu akiza abarwayi ndetse azura n'abapfuye. Atuma rero bamwe mu inshuti ye z'Abayuda, baramukundaga, mwumvise muraza kubyumva. Atuma Abayuda, bya bindi byanyu ngo nunyura kuri kanaka, ngo numuvandimwe we, ngo biranyuramo. Waza ko yatanguye umunsi, yatanguye kera, ariko n'ubwenge bw'abantu. N'Umuroma yatumye bandi Abayuda. None se kubera iki? Niba ngo nabona bene wabo agira gute, siko nawe ujya ukora, ngo urashaka ngo ari mwene wabo hariya, munyureho, araza kumubwira mukuru we, muwe muti kumena ibya kera, muwe muti arrangement. Rero nimumucira urubanza bimeze, nawe yarabizi. Iyo ni principe yake ntabwo ari y'ubu. Ati rero kugira ngo yumve ubusabe bwanjye, jewe ndi Umuroma, sibyo? Kandi ntabwo mu bisanzwe Umuroma Abayuda bamureba neza kuko turabahatse. Mwajibise iyo yose byari mutwe we. Ti rero reka nyure kuri bene wabo, bagende bamvugire, kuko bo barabizi ko mbakunda, kandi nabubakiye sinagogi. Ngo yabubakiye sinagogi. Ayisi baragenda rero, tugira turebe ko n'Imana ijya yinjira muri ibyo bya cyene wabo, turebe ko ijya yinjira muri ibyo. Amen. Baragenda bati mwigisha, bati tujye gusaba faveur, ngo umugaba w'ingabo z'Abaroma wa Kaperinaumu, amen, centenier, atwara abasirikare 100, garnizo y'Abaroma iraho. Amen. Umugaragu we ararwaye kandi amufite akamaro cyane, aramukunda. None turagusaba, umva, turagusaba wumva ubusabe bwe, ugende umukirize uriya mugaragu kubera izi mpamvu. Iya mbere, aradukunda. Akunda bande? Na Yesu arimo. Nawe aragukunda. Mbwe ati nawe aragukunda. Mwamara barabumviriza. Icya kabiri, iriya sinagogi iriya niwe yubatse. Nimukomeze rero, ngo ujyageze gute? Aradukunda twe Abayuda, kandi na sinagogi niwe yubatse. Umwami akibumva, amen, araragenda, haza intumwa, amen, zigiye kumubwira ngo nisi ngombwa ko ugera hano, sinkwiriye jewe guhagarara imbere yawe. Mwabibise? Amen. Haleluya. Ngo ko nanjye ndi umusirikare muto, abo nshinzwe, iyo mbabwiye genda aragenda, garuka
aragaruka. Nkanswe wowe umwami ufite ijambo rirema, niwirushye nguze, vuga ijambo gusa, umugaragu wanjye arakira. Yesu rero ahindukira ba bandi baje gusaba favor, bamu urutonde rw'impamvu akwiye gukiza. Aravuga ngo no muri mwebwe Isirayeli, mwebwe abayuda, sinigeze mbona ukwizera nk'uku k'uyu Muroma. Kubw'ibyo ako kanya umugaragu wakire. None se yamukijije kubera ko akunda abayuda? Yamukirije umukozi kubera ko yubatse sinagogi? Yamukije kubera ko yamubonye ko kwizera? Amashimenje ku mwami Yesu. Nibi avuga ku murongo wa 7. Ibi ni byatumiye Yesu Kristo avuga ijambo ryo kwizera riramukiza. Nicyo gitumye ntekereza ko bitankwiriye ndetse ko nzahuri ubwanjye aho gutegeka umugaragu wanjye arakira. Amen. Amen. Mugifeza ngo me di un mot, vuga ijambo rimwe, umugaragu wanjye arakira. Ijambo rimwe, umugaragu wanjye arakira. Iryo jambo avuze ni iryahe? Ni ijambo rituruka ko yamenye ko Yesu akiza. Amen. Nawe yatuye ijambo ryo kwizera. Hanyuma umwami, iryo ryatumye umwami ahagarara akavuga ati no muri Isirayeli n'abari abaje kumusabira favor ntibizera. Wabyumvise? Bari muri za arrangement. Ariko uriya baje gusabira favor arizera. Iryo ni byakoze ku mwami. Pero nabwo umwami, haleluya, haleluya, ari buhindure ibintu kubera yuko umeze gutya na gutya. Arashaka kubona muri wowe ko ijambo rye uryizera, atari kuryizera mu mutima gusa, uryature. Mu byakozwe n'intumwa ibice 9 ku murongo 36 tugeze ku murongo wa 43. Kandi i Yopa hari umugore w'umwigishwa witwaga Tabita, risobanurwa ngo Doruka. Uwo mugore yagiraga imirimo myiza myinshi n'ubuntu bwinshi. Muri iyo minsi ararwara arapfa, bamaze kumuhagira bamushyira mu cyumba cyo hejuru. Kandi kuko i Luda hari bugufi bw'i Yopa, abigishwa bumvise ko Petero yari, bamutumaho abantu 2 bamwinginga bati, ngwino uzi iwacu ntutinde. Petero arahaguruka ajyana nabo, asohoyeyo bamujyana muri icyo cyumba cyo hejuru. Abapfakazi bose bahagarara iruhande rwe barira, berekana amakanzu n'imyenda Doruka yababoheye akiriho. Petero abaheza bose, arapfukama arasenga, ahindukira intumbi ati, Tabita haguruka. Arambura amaso, abonye Petero arabyuka aricara. Petero amufata ukuboko aramuhagurutsa, maze ahamagara abera n'abapfakazi amubaha ari muzima. Bimenyekana i Yopa hose, benshi bizera umwami. Nuko amara iminsi myinshi Yopa acumbitse kwa Simoni w'umuhazi. Amen. Hano turabona Petero ageze iyo Yopa. Amen. Asanga hari kiriyo. Amen. Umudamu yitwa Tabita, Dorcas, yari afite imirimo myiza, arapfa. Petero agera aho asanga bariho bararira cyane cyane abapfakazi kubera yari afite umumaro. Amen. Nabo bavuga nkaza ntumwa z'abayuda z'inshuti z'awa mu afande w'i Kaperinaumu. Bavuga ikisi? Babwira Petero ibyo b'abayuda inshuti z'awa mu afande wa Kaperinaumu, wa musikari mukuru atwara ingabo 100, ibyo babwiye Yesu bitume ajya gukiza wa mukozi wa Muroma. Nibyo noneho abapfakazi babwiye Petero. Bamubwira iki hariya kuri 39?
petero arahaguruka ajyana nabo, asohoyeyo bamujyana muri icyo cyumba cyo hejuru. Abapfakazi bose bahagarara iruhande rwe barira, berekana amakanzu n'imyenda Doruka yababoheye akiriho. Amen. kubera iki baje kwerekana amakanzu n'imyenda? None se ayo makanzu n'imyenda yababoheye akiriho, dore uvuga ngo yari umugiraneza wabo. None nibyo beretse petero, kandi bageretseho kurira. Mwabyumvise? Mumva se bari bashaka iki? Barashaka impuhwe za petero, kuko bazi imbaraga z'umwami ziri muri we, abagarurire umugiraneza wabo. Nashamba basabe musoma umurongo wa 40 twumve ko petero avuze nibyo buriya ibi byose niwe yakoreraga rwose kabisa, akeneye ko muzura kugira ngo mushire agahinda. Umviriza, soma hariya 40. Petero abaheza bose. Agira gute? Arabaheza. Ahubwo mu Gifaransa biruta kubaheza. Umviriza, Pierre fit sortir tout le monde. Arabasohora bose. Ruvuga ngo mu ijambo rimwe yavuze ngo oshi mugende. Ayo makanzu yanyu yaboheraga niyo myenda yanyu ntabwo ari byo binzanye, nayo marira yanyu muyajyane kure hariya. Mugeze mumva abo ngo disi we ngo buriya nibyo. Izina ryo muntu ni Tabita Dorokasi. Rwose kabisa arabikwiriye ko tumugarura akomeze kugira ubugira neza. Ibyo mu bwami bw'Imana ntibikora. Uburyarya ntabwo bukora, amarangema ntabwo akora. Amen. Gukurura impuhwe z'Uwiteka ntibikora. Agira impuhwe kuko ari umunyampuhwe, nta bindi. Sasa pe du cinéma, Imana ishaka sinema. Ayo marira y'abapfakazi ntaceceke aho hehe iyo pa, kuko ntabwo ari atuma petero ari bukore. Yarabashubije oya mugine murire hanze, bo ntabwo yabahutaje ko nabari gisimba. Ariko aravuga ati ba mama, petero arinjira wenyine aho umurambo uri mu cyumba, afunga urugi. Amen. Arapfukama arasenga. Nibatubwira yasenze gute? Arasenga. Amaze gusenga, Tabita narazuka, intumbi iracyaraho, kandi amaze gusenga. Amen. Hanyuma arangije gusenga, ahita ajya ku ntumbi rero, ati Tabita haguruka. Ako kanya Dorokasi arahaguruka, aramureba, aba muzima. Petero aramufata ukuboko, akingura urugi, aravuga ati none ba mama bakecuru mwe namwe hariya, nguyu ntabwo Imana mubagaruriye kubera iyo mwerekanye. Imana yamugaruriye kugira ngo imirimo yayo yogezwe mu bantu. Umaze iminsi usenga, ariko Dorokasi wawe ntarakazuka. Dorokasi mvuga ni situation yawe. Warayisengeye, urayisengera, ariko Dorokasi wawe aracyajyamye ku buriri nk'intumbi. Hari umwanya wo gusenga. Hari za situation ntabwo ari gusenga gusa guhagije. Gusenga ni umuntu avugana n'Imana, ariko hari igihe situation itegereze yuko umaze kuvugana n'Imana utera intambwe yindi yo kuvugana nayo. Iyo urasenga urabwira Imana nayo ikakubwira, siko? Hanyuma hari za situation ntago zizabusha, ntago zizava ku buriri, zizakomeza kuba intumbi ziraho. Wabyumvise? Ntago zizamuvinga. Kireze uteye intambwe ya kabiri yo kuvugana niyo situation kwavuganye n'Imana. Aho rero nta kindi gikora, ntabwo ari amagambo yawe ya poezi, ntabwo ari ubusizi bwawe. Igikora ni ijambo ryo kwizera rihwanye niyo situation. Amashimeje ku Mwami Yesu Kristo. You have to speak to your situation. Ukwiye kubwira iyo situation. Situation ya Dorokasi yari iyihe? Yari urupfu.
none ijambo ryo kwizera ryavuye mu kanwa ka Petero ni irihe? Dorokase, Tabita, haguruka. None nshaka kubabaza, nubwo Bibiliya tubwire ibyo yasengaga iki? Umva, yabanje gupfukama ariko intumbiri hari yarasenga iki? Uko Imana izi ko dufite umwuka wera, tukareba n'umurimo Petero yakoze, tushobora kumenya ibyo yasengaga. Yari warashaka the word of faith. Yari warashaka ijambo ryo kwizera ari bwa applique kuri iyo situation. Yari warashaka ijambo ryo kwizera, yari kuye muri amasengesho. Dore ijambo ushobora kwimagina aho yarivanye muri Matayo. Imana yabwa icyubahiro. Bene data, nimba ushaka situation yawe ko ninde shaka ibintu bihinduka, kuko Imana yamaze kuvuga ko yabihinduye, ngo dore bese bihinduye bisha, ariko ntabwo urabibona. Kubera iki? Hari intambwe utaratera. Warasenze yego, amen, none ukwiye guhindukira iyo situation rero, ubu buzima bwawe ukabubwira icyo Imana ivuga. Petero yariho arashakishira ijambo. Matayo 10:7-8 nibyo yarashakisha, uko niryo jambo riri applicable kuri situation ya Tabita iyo circonstance. Mugende mwigisha muti ubwami bwo mu ijuru buri hafi, mukiza abarwayi, muzura abapfuye, mukiza ababembe, mwirukana abadayimoni, mwahera ubusa namwe mujye mutangira ubundi. Amen, amen. Rero n'uyu rusho uyibaza ibyo yasengaga Petero. Yarasenga ati, mwami mu kudutuma waravuze ngo mugende, amen, mukize abarwayi, muvuga ubwami bw'Imana, mukize abarwayi, muzure. None situation yaho ni yihe? Iri muri liste hano? Ni uburwayi, kwirukana abadayimoni, guhumanura ababembe, ni kugira gute? Amaze rero kuvuga ati, mwami, iyi niyo word of faith, c'est ça la parole de la foi, kuko iri niyo jambo wavuze riri adapte kuri situation. Arangije ngo ndagushima ko wanyumvise. Amen. Haricho aravuga kindi. Aha, none warahindukiriye intumbi rero. Wowe gutavuga mu izina rya Yesu uzuka, niko gutara kuvuga. Ariko dore yasenze gute? Ntabwo yasenze kuko gusenga kwarangiye. Yaravuze ngo Tabita, haguruka. Arazuka. None ikibazo mu kurangiza niki? Ninde yazuye Tabita? Ninde yazuye Tabita? Yagiye imbere y'intumbi. Tabita, haguruka. Wigeze ngo Yesu akuzure. Yavuze ngo Tabita, kuko yabirangije hagati ye n'umwami. Yabirangije. Ubu ni affaire ye na situation. Nawe hagati yawe n'umwami warabirangije. Igisigaye rero hindukira iyo situation urimo, yibwire rero. Amen, amen, amen. Kavuyo vaho mu buzima bwanjye. Order ize. Ubutindi vaho, kuko aya mateka twasezereye. Wowe nande? Yewe n'umwami twabirangije. Warubizi ibyo je t'informe. Ndakwenformye ho wabutindiwe. Nabirangije nawe. Ubu ndagutegetse va mu buzima bwanjye mu izina rya Yesu. Mwarabirangije hagati yanyu n'umwami. Mwarabirangije abasenze. Petero yabirangije hagati ye n'umwami. Asigaye agiye kudiringa na situation. Reka kurusha umwami wabirangije. Ubu rero ni Petero hamwe n'intumbi ya Tabita. Amen. Na Yesu Kristo avugwaho, kuko byabirangije na Yesu. Nawe masengesho warabirangije. Hasigaye gutera intambwe rero yo kudiringa rero na situation rero. Yibwire nimba ari ubutindi bwimuke, kuko wabirangije n'umwami. Yibwire nimba ari ubushomeri bwimuke, kuko wabirangije n'umwami. Yibwire nimba ari ubugumba bwimuke, kuko wabirangije n'umwami. You have to speak the word of faith.
ukwiye gusohora mu kanwa kawe ijambo ryo kwizera, kandi ijambo ryo kwizera rihetse imbaraga za rurema, kuko ni ijambo Imana yavuze. Ijambo rya Yesu iyo turyizeye muri situation ihwanye naryo, uko muri Bibiliya hari ijambo rihwanye na situation zose, kugezaho isi izavaho nta situation nimwe izaza idafite ijambo rihwanye nayo. C'est ça le mystère de la Bible. Uko niko bwiru bw'ijambo ry'Imana. Haleluya. Nari muzagenda uvuge ngo iyi situation rero Bibiliya ntacyo yayivuzeho, ntibizera bibaho, never. Ijambo ry'Imana ni alfa na omega, kuko na nyiraryo ari alfa na omega. Nta situation nimwe ishobora kubaho idafite ijambo ry'Imana rivugaho. Iyo jambo niryo ryitwa the word of faith, ijambo ryo kwizera. Iryo niryo ufata, haleluya, ukarimenya ko rihwanye na situation yawe, ukaryizera mu mutima wawe, haleluya, uko riri n'uwarivuze n'uririmo, haleluya, hanyuma ukarisora mu kanwa. Impamvu abakristo bananira, baratinya kwangaja persone yabo. Ngo nimbivuga ntibikoreke nzaba uwande. Abakristo biraborohera kujya gusenga, kuko gusenga bangaje Imana, barayituma, ngiraha nkorera ibi, nibifailinga shame on you. Uitwa Osborne, umukozi w'Imana, yaravuze ngo beaucoup de chrétiens traitent Dieu comme un garçon de course. Garçon de course, on dit gahungu we, ibundi bavuga ngo gahungu genda ukingure portail, gahungu genda uzane ikiyeri. Mwabyumvise ngo abakristo benshi bafata Imana gutyo. Ese ibintu se ko bimeze, narabisengeye, bivuga iki? Narayitumye. Ese ibi ntakazi urabona, narabisengeye, nakuvuga iki? Narayitumye. Mwabyumvise? Gusenga ntibikwangaje wowe. Hanyuma ndangize kuri ibi twabibonye mu gitondo, igihe inzara yateraga muri Israeli, Eliya yafunze iki? Ijuru. By what? The word of faith, ijambo ryo kwizera. Umviriza, ndarangije. Yabwiye iki ijuru? Yabwiye iki? Ngo Uwiteka afunga ijuru, niko yavuze? Yavuze iki? Erega idini ryaratumaze. Yavuze iki? Wajuru we ntuzarekure ikime sino ama parole kezegere mbite. Eliya umunyedini hano ratakaye, twe tugasumati gusa madini yacu. Eliya yavuze iki? Niba ari ijuru se, niba arema ikime, none yavuze iki? Ngo wajuru we ntuzarekure ikime kuzageraho jewe nde? Eliya nzagira gute? Byarabaye n'ibyabaye. Kuiteka atafushe ngo yamutwaye mwewe, yantwaye amasigise. Kuiteka, Eliya, tu t'arranges toi, ufashe umwanya wanjye, we ijuru wariremye, ikime ni wowe wakiremye. Kuko utavuze ngo Uwiteka aravuze ngo, kubera ko wavuze ngo jewe Eliya kugigeza bitegekara n'inguri imvura izagwa muri Israeli. Nuvuga ngo Imana iyo umaze kuba muri relationships ikomeye nayo, iyo umaze kuba mu busabane nayo, hanyuma Imana ikikora irakubwira ngo the word of faith, ijambo ryo kwizera rizava mu mutima wawe rigasohoka mu kanwa kawe, kuko rigamije kumicubahiro. Ndafashe riske yo kukurekera all my power. Amen. Imyaka 3 n'igice ijuru ryarumvise ijambo rya Eliya. Mukurangiza rero inzara irateye, rero amafara ateye, ubwatsi burabuze, kugezaho n'ibwami amatungo atagiye gupfa. Ahabu ahamagara umukozi be witwa Obadiya, aho rero urabona birakomeye, kugira ngo dusove amatungo amwe atarapfa, wowe fata inzira imwe ugende kureba nimba ari ahantu hariho nk'utuzi, hakaba ari utwatsi aho, umbwire nanjye mfate inzira. N'umwami nawe agiye gushaka ubwa, iyo bakomeye bene data, ingoma ntacyo bivuze, hasigara ingoma yo mu ijuru gusa.
amen. Hari igihe bikomera n'ingoma nayo nayo umuntu agatinya kwicaraho parce que le trône éjecte les gens qui s'y mettent dessus. Ingoma zirabimenya bati wowe uranyicaraho nkande genda udiringe na situation iri hari abo aricara ari ingoma ikamutwika none arahaguruka. Ese wakwicara ku ngoma umuntu ava ngo ntibishoboka. N'umwami ahindutse ujya kwa ubwatsi birakomeye. Murayumva? Abiratana iby'isi babyumve, ari igihe bituvumbukana bikigaragambye. Mwabyumvise? Ahabu afashe iriya nzira, Obadiya afata iriya nzira. Naho Eliya, Imana yamubwiye ngo Eliya haguruka ugende guhura na Ahabu. Mwabyumvise? Obadiya ahura, inzira Obadiya afashe niyo Eliya arazana na ahure na Ahabu. Bahuye, Eliya aramubwira ati genda ubwire shobuja Ahabu ati Eliya araje. Kandi yari yamushatse hose kugira ngo amwice. None ari presence aragiye. Sibyo? Obadiya ari imbere ya Eliya. Ngwese databuja nagukoreye iki? Kuko ninjya kumubwira ngo uraje kandi yaragushatse hose. Hanyuma umuka Uwiteka Imana akagutwara ahandi, azanca umutwe. N'uburakari afite, n'inzara amaranye iminsi 3, nta muvinyu ukiboneka ku meza, nta n'agatsima, araza kunyica. Amubwira ati ariko se databuja ntabwo inkuru zakugezeho yuko jyewe umugaragu wawe nubaha Uwiteka kuva ndi umwana muto, kuva ndi umusore, ngo ntabwo bakubwiye ineza nakoze mugihe Ezabeli muka databuja yicaga abahanuzi b'Uwiteka nahishe 100, narabahishe mu buvumo nkazaza mbagaburira, ngo izo nkuru ntabwo zakugezeho. None ikibazo nshaka kubabaza nyuma dutahe, abo bantu 100 yabise bande? Babayari abanuzi? None umuntu uza mu buvumo, umwanuzi aragenda imbere y'ibibazo akavuga ibyo Uwiteka avuga. None babarizwa hehe? None bariho barandura mu buvumo. Si kibazo bari mu buvumo niho bavugira, sibyo? Naho Bayari iriho iridegembya mu gihugu, abanuzi bayo nibo bavuga ijambo rikijana. N'abanuzi bangahe? 100 ngo yarabayishe bari mu buvumo. N'ubu tukivuga databuja ntibabyumve, bari mu buvumo. Nashaka kubabaza, iyo Eliya n'abajya mu buvumo byagenda gute? Israeli yose yari kuzashira mu mwijima wa Bayari, sibyo? None Eliya n'abari 100 s'abahanuzi. None Eliya atandukanye nabo gute? Nuko Eliya, amen, afite ijambo ryo kwizera, amen, kandi ararizi ko rifite imbaraga kurusha ibikangisho bya Yezabeli, amen. Kandi ufite iryo jambo ntabwo ajya mu buvumo, ajya kuri battlefield, ajya ku rugamba. None ndarangije nkubwira nti va mu buvumo, ngo ndacyasenga. Bite sibi? Ndacyasenga. Hari umwanya wo gusenga, hari umwanya wo kujya mu buvumo ukirana n'Uwiteka. Genda utange the word of faith, genda uvuge ko situation irarangiye. Akwiye kujya he? Mu buvumo. Akwiye kugenda kuri battlefield guhangana n'abakozi Bayari. Ariko babandi 100 abanuzi Uwiteka baracyari mu buvumo, ngo ministere yabo, ngo Uwiteka yavuze ngo ubu rero ministere yanyu irarangiye, isigaye niyo mu buvumo. Kubera yuko hanze bikomeye, bari mu buvumo barahunga ibiri hanze hari. None nshaka kukubwira rero, igihe cy'ubuvumo kirarangiye. Imana iravuga ngo sohora ijambo ryo kwizera, situation ihinduke.
batinye iki bariya bagabo 100? Sabanuzi Uwiteka batinye iki? Batinye ko nibajya kuvuga ngo Ahabu na Izabeli uyu munsi muramenye ko Uwiteka ari Imana. Amen. Zana ababayari twese duhamagara Imana iza kumanura umuriro, niyo Mana. Baratinye ngo twabivuga ntibikoreke, baturigata. Oyibise nuvuga ngo bo ibyoroshe no gutuma Imana, muvumo rero atuma Imana. Oyibise igihe ni ukomeza kuba mu mwijima, shame on yawe. Isoni nizimana. Mwabyumvise? None kugenda kwa Eliya ati rero Ahabu, wowe na Isirayeli yose n'abahanuzi 450 ba Bayali na 400 ba Ashera, ejo randevu ku musozi Karumeli, tuzahurireyo. Imana izamanura umuriro, niyo Mana. Nimba Bayali ari Imana, bazayihamagare. Nimanura umuriro, bose tuzavuga ngo Bayali ni ukwiye igihugu, niwe Mana, ni ukwiye gusengwa. Amen. Mwabyumvise? Nashaka kubabaza, kuki atavuze ngo nimba jyane Karumeli igihugu cyose? N'uburakari bamfitiye abo kwa Ahabu, sibyo? Nzabuwande bazanca umutwe, sibyo? Donc écoutez, ndarangije. Eliya ntabwo yangajije Imana, yangajije we nk'umuhanuzi wayo. Ibyo nibyo abakristo bananira. Baratinya kwatura ijambo Imana yavuze kuri situation ngo nibitakoreka, je serai ridicule. Nuvuga ngo ego yawe, wowe ufite agaciro kurusha Imana, kuko uratinya ko ibi uzavuga bitaba bakaguseka, bakakwita umuteka mutwe. Niyo kibazo cy'aba bagabo 100 byaboroye ko guma muvumo babwira Imana ngo barigira gute? Abarigenda guhura nande na Ahabu. Biroroshe gusenga, Mana urabona rwose, urabona biriya bintu, genda uhure nabyo, genda ubitsembe. Waravuze ngo ijambo ryawe n'inkota, ohereza inkota yawe. Ntabwo Imana ikubwira ngo igihe cyose izohereza inkota, irashaka wowe ugende mu cyimbo cy'iyo nkota. Haleluya. Abari wowe witwara, ntabwo Imana ishaka ko iyo nkota yitwara, irashaka ko inkota igira uyitwara. Imana ihabwe cyubahiro. Pepe ya Bwana Yesu. Haleluya. Warazambije ibintu kuko watumye Imana mu cyimbo cyo ko nawe uhaguruka. Mwabyumvise? Biroroshe kuba mu muvumo. Ndarangije. Ministere y'umuvumo mubwe mutiroroshe. Vuga ati ministere y'umuvumo iroroshe. Kubera iki? Ubwo mutuma Imana mu cyimbo cyawe, sibyo? Kandi sibyo baguma bakuzanira imitsima, nibiki byose wibereye mu muvumo utuma Imana. Niyo mpamvu abakristo rero barakunda amasengesho. Ariko babwire ati rero word of faith hageze ko waguruka rero. Amen. Ukajya kubwira abantu iby'Imana wumva ko yaguhaye yakoze. Genda ubivuge rero, ntabwo bivuga ko bayagaragaye. Genda uvuge ko biri hano wabyizeye. Genda ubivuge. Genda ubabwire ngo nabaye umunyamateka mashya. Ati Uwiteka yaminduriye amateka. Nurindire yuko babibona. Baza ugenda ubabwire yuko Imana yaguhinduriye amateka. Reka mbabwire rero iyi ni inkuru ibafashe. Bya Eliya mwabyumvise? Eliya ministeri ni yihe? Niyo gutwaga ijambo ryo kwizera. Akajya he kuri front line, akajya ku murongo wa mbere w'urugamba. Amen. Ministeri ya Eliya siyo mu buvumo. Okay? Yasengaga Imana hanyuma akahita agenda akangaja sa person. Nimba bidakoretse, shame on me. Iso nibe kuri cyewe. Wayibise? Ariko babagabo 100 n'abahanuzi b'Imana barahanuraga bigacika mu gihe cy'amahoro. Batangiye guhigwa hehebo
mu buvumo ati Uwiteka yabahinduriye ministry. Hari umuntu yitwaga Yongicho, yaritabye Imana, David Yongicho. Yari umupastori wo muri Korea, niwe afite itorero rigari ku isi. Mwavise? Amen. Abantu benshi wamaze kurenga miliyoni na. Muri za 50 Korea y'Amajyepfo yari ikennye nka Korea mugenzi wayo y'amajya aruguru. Barakolonijwe, babatinda hara babatindi. Uwari ufite kamba 2 za 50 yari umukire. Kugezaho Yongisho ari muto arwara igituntu kuvuga ngo hari inzara. Ari mu bitaro akorora amaraso, abaganga bavuze ngo asigaye iminsi ina apfe. Umukobwa umwe azi Yesu yanyuraga mu bitaro avuga ubutumwa. Agera ku buriri bwa Kayongisho kara amagufa. None igitundu. Aramubwira ko Yesu yamukiza. Yesu aramukiza. Amaze kumukiza ava mu bitaro. Aravuga ati nanjye nzamukorera. Noneho urumva yari umukene, yari akiri muto, ubwo yarapanze aga studio gato simbizi, sibyo? Akaza yazinduka kare ajya kuvuga ubutumwa yamamaza, amen, ineza ya Yesu. Noneho akagenda n'amaguru, akazenguruka umujyi wose, akora amaguru arushe. Noneho rimwe ajya imbere y'Imana yatembagara. Yaratarashaka, abwira Imana ngo Mana, ndarushe, urana kuzajya ngenda n'amaguru nkagaruka, wamaye akagare. Kubera ko icyo gigare ryari ry'abakire. Abazungu gusa ba missionnaire nibo bari bifite. Na munyakoreya afite igare. Uyu munsi Korea iri mu bihugu bikize. Icyo gihe barabakene. Okay? Kandi niyo yakinguriye ubutumwa bwiza amarembo. Korea y'Amajyaruguru n'abakomuniste bari mu bukene. Noneho Yongisho rero arasenga. Umwaka urashira yarasabye iki? Igare ryo kugira nibura ari mu ruhure agiye kuvuga ubutumwa ahetse na Bibiliya ye. Amen. Ahetse n'ama prospectus ari ugenda tanga. Okay? Urangurikira? Noneho umwaka urashira igare wapi? None bati mwami, none se nzapfa rero vuba kubera umuruho kandi n'umukozi wawe kuki abapagani n'abandi kuki Imana rero ziramubwira. Erega kuba umunsi wa mbere narumvise iby'igare. Ariko nashaka kukubaza. Wewe wajya muri restaurant ngo nshaka icyo kunywa. Baza kubaza ikihe? Kuko ibyo kunywa ni byinshi. Hari biyeri, hari kawa, hari amazi, hari soda, hari icyayi. Wewe wambwiye ngo urashaka igare. Ntabwo namenye icyo ari cyo. Genda umbwire urashaka iriye gare. Kuko amagare ni menshi cyane. Hari amagare y'ibirema. Genda shushanya igare ushaka. Aragenda rero hari umumissionnaire w'umunyamerika rero yari afite igare kuko abamissionnaire bajyanye ubutumwa hariya bo barafite ubushobozi barafite igare yaribona rero akumva ko nawe yarigira avuga mwami ndashaka igare nk'irya missionnaire kanaka Imana se ntimuzi. Okay, arategereza igare wapi? Ati si Imana se ko yambwiye ngo mbe presi nyibwira igare ryari ryo ko ritaza se. Hanyuma Imana iramubwira none se ko wambwiye ko iyo gare wizera ko nari guhaye si ko wambwiye? Ati genda rusome muri Matayo Mariko 11 ibyo navuze hari ngo nuwatura nakamwa kawe. Amen. Ukizera ko ibyo watuye biba uzabona none se ko nari guhaye warabibwiye abantu ko nari guhaye? Warabibwiye abantu ati ega nari guhaye? None rero ni wowe ukwiye rero kuri hamagara. Genda rero ubabwire. Aratitira arababwira igare rero bamwe ngo ririhe. Yega yaratangiye akagenda avuga ati ndafite igare. Ubu rero mfite igare. Ngo abana muri quartier babona anyuze yari yagiye kuguha ubutumwa ku maguru bose bagahurura bakaza hari ati dore wa mugabo usetsa ngo afite igare aracyagenda n'amaguru.
agataha mu rugo avuye ku gutumwa ubwe ari dekuraje. Ngira ndangize mbabwira ngo yabaye dekuraje Imana ntabwo bisobanutse. Abati none se ko nabivuze, noneho timwami none se ko nabivuga bakanseka ngo igare ngo riri he? Wowe dore ko bikora the word of faith. Uyaze babwira ngo riri hano, riri hehe? Munda. Dore atangira ejo mu gitondo babana bamuzaho, ryagare riri he? Riri mu rugo se, tugende uritwereke. Oya ntago riri mu rugo, riri hano. None bakaza bamubona bagakubita hano ngo wagare we vamo. Hanyuma amaze kubabwira ati igare ndaritwite ndarifite. Amen. Hanyuma wa mu misiyoneri wa ryagari kandi ryari kirisha aravuga ati wa musore ryanyura hano avuga ubutumwa komanda yanjye irangiye kandi ntago nkwiye gusubiriza ibintu ari iwacu kandi ryakorera Imana ko n'ubwami ye numva nzari musigira. Aramushaka aramuhamagara ati yo ngico rero jewe mandangira ashize ngira ngende ko za misiyo zawe ziharamanda ati ryagare ryanjye nashaka ndiguhe n'ubu narijagaho njya kuvuga ubutumwa nawe uzajya urikoresha ujya kuvuga ubutumwa. Byari ni nyine yasabye Imana niryimuhaye. None akaza yanyura hose bamusetse avuga ati naribyaye amashi ku mwami Yesu Kristo. Haleluya. Yaribyaye nawe amateka mashya urayatwize hasiye kuyabyara. Asigaye yuko watura hayo mateka kava muri wowe agaseruka kuko Imana yarabikoze. Hasigaye ko wowe ubyatura ukwiye kubibwira abantu yuko amateka yawe ari masha, yuko Imana yahinduye. Utabikoze igare rizahera mu nda, amateka azahera mu nda. Ukwiye kuyabyara kandi ijambo ryo kwizera riyerekezwa n'umwuka wo kwizera. Hallelujah. Hariho the word of faith and the spirit of faith. Hari spirit yo kwizera iramuvinga. Hallelujah. Hejuru yawe irekereje itegereje yuko ijambo ryo kwizera risohoke, hanyuma umwuka wo kwizera ureme iby'Imana yakubwiye. Amashimwenzi ku mwami Yesu Kristo. Hallelujah. Nutabyatura bizaguheramo, nutabyatura bizaguma muri wowe, bizamera nk'inda yageze igihe kivuka ntivuke. Bene data, ibi ntabwo ari idini, ibyo niyo byananiye abanyedini. Amen. Changes impamvu zidaseruka. Abantu benshi bagumye muri ministeri yo mu buvumo, nibashaka guseruka bangaje les personnes batura ibyo bizera ko Imana yabahaye. Baratinya kubivuga. Bivuga iki rero? Ntabwo byizera. Iyo utinye kuvuga ibintu wumva ko Imana yaguhaye ntabwo byizera, na niyo mpamvu bidakoreka. Amen. Nimba byizera byatuye, kuko utabyatura se ikibazo kirihe? Nukumva ko bidashobora gukoreka. Byature. Haleluya. Kwatura byangaja wowe, utinya rero kwangaja wowe kuko urava ngo nibitakoreka singa kugwa n'isoni. Uratinya gukorwa n'isoni, bivuga ngo ntago wizera ko Imana yabikoze. Kuko nimba byizera urabyatura, ugira n'ishema yo kubyatura. Haleluya. Niba ndibizera ko Imana yabahindura amateka, hasigaye iki rero? Kwibwira nde? Kubibwira mu rugo, kubibwira ku kazi, kubibwira inshuti, kubibwira abantu. Haleluya. Utabikoze bizaguheramo, ubuzima bwawe nta change izaba kandi Imana yabikoze. Haleluya. Mwami ndakweretse ubwoko bwawe, turiga twigishwa n'Umwuka Wera yuko imikorere yawe turagenda tuyisobanukirwa. Ibintu urabikora ariko ngo bitegereje ko tubyatura. Ngo ijambo ryo kwizera ngo rikora mu ntambwe 3. Kumenya ijambo twizera iryo ryo, tukaryizera mu mitima, tukaryatura nkuko ari wowe wakaryatuye, hanyuma umwuka wo kwizera akarirema. Reka buri muntu wese hano Mwami atangire kugira boldness, atangire audace, atangire kugira ubushizi bw'amanga, atagira isoni, ntagume mu buvumo gusa. Hari igihe cyo mu buvumo cyo gusenga duhererana n'Imana, hari n'igihe cyo kuva mu buvumo
tukagenda nka Eliya tukabwira situation ibyo Imana ishaka ko yumva, kandi buri kintu cyose gifite amatwi. Iyo Uwiteka avuze amabuye arumva, iyo Uwiteka avuze umutini urumva, iyo Uwiteka avuze umusozi urumva, iyo Uwiteka avuze buri kintu kirumva, kandi ntabwo cyumva gusa kirumvira. Turahagurutse rero mu izina rya Yesu kubwira ibintu n'abantu ijambo ryo kwizera ibyo Imana yaduhaye. Tuhamagariwe kubyatura. Ubushizi bw'amangu bwakire muvandimwe mu izina rya Yesu Kristo. Wakire boldness, wakire audace, wakire ubushizi bw'amanga. Haleluya! Byo kwatura ibyo wumva mu mutima wawe yuko Imana yakoze mu izina rya Yesu, kandi uvuga uti amen. Amen, amen. Haleluya. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gusabana n'Umwuka Wera bijyana twese. Amen.